Radio imwe uyu munsi turi kwa kabiri tariki 8 z'ukwezi kwa 10 umwaka ni 2024. Kwa twinjiye mu studio za radio imwe nk'ubisanzwe tumanuka mu karere k'ibiyaga bigari aho tugiye kureba muri geopolitike y'ibintu bihagaze mu karere. Ariko mbere ko twinjira mu ibyo byose reka tusimbukire mu namabere i Paris aho ibihugu bigize francophonie biba byahuriye. Umuntu bita Macron akaba yateze umutego aho yashaka kugira ngo arebe uburyo yakwicaza hamwe mu tapokaga mwe na Faci Felix Tshisekedi wa Congo kugira ngo arebe ko hari ibyo bapfundika ku bibazo by'umutekano muke. Twese tuzi yuko ingabo za Paul Kagame arizo ziteza biriya bibazo turimo tureba mu burasirazuba bwa Congo. Umuntu bita Faci akaba yari ahategeye umuntu bita Macron kugira ngo arebe muri speech aribuze gufata niba ari buze gukundana ku buryo bweruye Paul Kagame na DF yiwe. Ariko muri speech yafashe bikaba byaragaragaye ko umuntu bita Macron akirimo gushaka gukingira ikibaba umuntu bita Kagame, ariko byaje gutuma Faci asohoka mu nama itarangiye akereka umuntu bita Macron ko ari umwana muto muri politike, ko ibyo amushaka kumutega umutego we yaburebye kera. Ko Faci yifuzaga uburyo yabicaza umuntu bita Macron yifuza kuba yakwicazanya Faci na Kagame hamwe, noneho bakavana ifoto ikomeye cyane bajya kujya muri conference de presse imbere y'abanyamakuru, akaba ari byahatambukirwa. Ariko ibyo byose Faci yabisomye kera cyane, abona ko mu by'ukuri umuntu bita Macron akiri inyuma ya Kagame. Faci abivamo byose abimi yo chance bibashaka kugeraho, kandi mwayibonye ubwo Macron yajyaga muri conference de presse ijya namirangiye bamwereka ikibazo cya Congo n'u Rwanda, abura ibyari avuga arya indimi ati guhuza Kagame na Faci byananiranye kubera yuko hari tension iracyatandi, no kuvuga ngo ibihugu bimureba na ingwe intambara byanze bikunze igomba kuba byananiranye. Bikwereka ko mu by'ukuri umuntu bita Faci ira bien joué sa carte, umuntu bita Faci yakinnye neza ikarita yiwe mu buryo bwa diplomasi, bivuze ikintu cyinshi cyane
kuko umutego wari watezwe na Macron kugira ngo Macron umuntu bita Kagame na Macron bavane ifoto wenda n'amasezerano runaka Fachi atabahaye chance kandi yavuze ati ibi byose na francophonie twayivamo kandi francophonie Congo ivuye muri francophonie ibitakaje igihugu gikomeye cyane kubera ko Congo nicyo gihugu gifite abantu benshi bavuga igifaransa bikaba bikwiye ko mu by'ukuri kandi nyuma y'ibyo byose Congo ikaba ari igihugu cyiza cyane abafaransa bakeneye bigaragara ko kugumya kwiruka inyuma ya Kagame nibwo yabo diru bakoresha Kagame kubera ko umunsi ko Kagame ahagarara inyungu z'abafaransa muri za kadodarigado mbese no muri Congo hariya hose nk'uko bisanzwe Kagame ni umukozi wa imperialiste mu by'ukuri ukorera aba imperialiste kugira ngo bagere mu mishinga yabo yo kugumya gusahura umutungo w'abanyafurika bakoresheje abantu nka ba Kagame ibi ni ibintu dusanzwe tuzi ko hari benshi bemeye kuba batipotipo bo mu kinyejana cya 2021. Chapeau, coup de chapeau kuri Fachi washoboye gutegura umutego wari wamutezwe agasiga Kagame na Macron bimyiza imoso fasha kabereka ko ari abana batoya kandi ko Congo idakeneye Abafaransa pari contre Congo Abafaransa Ufaransa nibwo bukeneye Congo kuko hari imitungo myinshi cyane bavana ikenewe n'inganda zabo. Ibi byose bikaba Fachi yeretse Abafaransa ko Abanyaburayi batakiri ba bandi bazi ikigenza ku Banyafurika kuko ubu twagize abandi ba acteurs principaux barimo Abarusiya, Abashinwa n'abandi bose barimo kugenda bidemarika kandi bari interested ku mitungo ya Afurika ariko bakaba bagishaka gukoresha abantu nka ba Paul Kagame bemera kuba ba tipo bo mu kigero cya 2021. Tipo ni wa mwirabura wo muri Madagascar wari warakoreshejwe n'abarabu kugira ngo abagi binjiye muri business yo gucuruza abirabura mu bucakara mu slavery. Ibi byose rero Kagame nawe ibyo bakora ni bimwe kuko turimo turavuga miliyoni z'aba 12 zimaze gupfa muri Congo hejuru y'uko Kagame akoreshwayo na bariya ba Museveni bakoreshwa na imperialiste kugira ngo bagumye kwicukurira imitungo ubusa kuko burya hari intambara basapurayinga intwaro ku mpande zombi barangiza bakabishyura ibyo baba bashaka amabuye cyangwa izo mbaho n'ibiki byose banyarwanda banyarwandakazi ikiba ari ikintu gikomeye cyane tugumya tubwira abanyarwanda ko iyi politiki ya Fachi iyi diplomasi ya Fachi izasiga si Kagame wenyine uzabajya mu kangaratete ndetse n'aba imperialiste barimo baribaza ukuntu n'icyo bazakora mu bita Fachi nabonye kubwo yajyaga i Paris yitwariye n'imodoka turi ku mutekano we na ba Macron atawizeye n'imodoka bamuha n'ibiki byose nabonye ku mutekano no mu gusohoka buriya harimo ibindi bibazo n'izo table bari kujya guhuriramo ntabwo yaziziraga cyane ibi byose mukaba mwaragiye mubona ko ari ikibazo na bita Fachi afite ukuntu mu kugenda akina amakarita yiwe kuko nabwiye ntibajugunya ikarita hejuru Fachi afata bwana seti niko bimeze diplomasi ya Fachi irimo irazunguza ba imperialiste ndetse n'abafatanyabikorwa babo nka Paul Kagame. Tugaruke tujye mu Rwanda noneho aho ngo hadutse ya ndwara imeze nka Covid ariyo bita Marburg. Iyo ndwara rero noneho uko byaje kugenda tukamo twibaza tuti ese ni ikiza muntu yatewe n'umuntu ese ni iyihe migambi za sosiyete farumasitike zibifitemo uruhare. Ibi nibyo ngiye kuza mbereka ko ibi byose twabikurikiranye ko twagerageje no guhamagara muri OMS ngo turebe niba ruriya rukingo bagiye gutera abanyarwanda rwemewe OMS irimo irabihunga ndetse nagerageje no guhamagara muri ruriya ruganda rukora iriya industry societe pharmaceutique ikora ruriya rukingo rwa Marburg nka rwa Marburg haba nabo rwose batemeza ko urukingo rwigeze kuba rukora ahandi hose kuko bemeza ko ruri nigeragezwa nabwo rwa mbere rugiye kugeragezwa ariko ibi dusanga tubizi ko Paul Kagame kundi bazo societe pharmaceutique iyo zasohoye umuti cyangwa urukingo bakinira ahantu bajya kurukoresha akenshi na kenshi nk'imiti yo hano muri Canada kugira iyo bashaka kugira ngo upimire nk'imiti ni hafi ibihumbi 10 kuzamura ni amafaranga menshi kagira ngo urukingo rwemerwe cyangwa umuti wemerwe hari umubare w'abantu bagomba kuruteza ntimutakekereza ko baboheje mu Rwanda inkingo z'abantu 5,000 hari impamvu hari fagiteri y'ibihumbi 5,000 ko mu Rwanda hari 14 miliyoni boheje 5,000 bishatse kuvuga iki bo ni muri za chati zabo zo kugira ngo urukingo rwabo ruzemezwe icyo bakora ni icy'ubundi zino societe pharmaceutique zikorana na za laboratoire zikora ubushakashatsi ku ndwara
bikatu babandi baza bagatera indwara mu gace runaka. Kenshi na kenshi muzabibona ko Ebola iyo bayiteye nko mu Uganda cyangwa Kongo cyangwa muri za Sierra Leone, mubona ko umurwayi wa mbere agifatwa bano bazungu ba society pharmacy baba bari aho hafi za ONG bamonitoringa, ubona ko baba ba mbere guhita batangaza ko hari indwara runaka yafashe umuntu wa mbere. Ni ukuvuga ko zino societe pharmaceutique iyo zavumbuye urukingo umuti runaka, bakorana n'abandi bantu bakora ubushakashatsi ku by'indwara, ari nabo bahora bazidevelopa kuri no COVID, barangije kuidevelopa amasushe yayo bagakora izindi sushe ziza mu bundi bwoko, baraza bakayitira mu gihugu runaka, noneho za societe pharmaceutique zigaprofita uburyo zizaza gutestinga ya miti yabo ku bantu, kuko ku mbeba hari imiti, hari indwara zimwe na zimwe ku mbeba bitariyaje isa neza. Kagame rero nk'umuntu wafashe Abanyarwanda ingwate, aho avuga ati mwese batera inshinge bose bakabifata, muri COVID mwarabibonye, bahatiye abantu guterwa inshinge, ubundi ko batera inshinge barapfuye se? Tanzania barapfuye se? Nta n'umwe wapfuye. Ariko babonye ko mu Rwanda ho Kagame yavuze ngo mwese munywe ikinini bose barakinywa, yavuze ngo mwese batera urushinge bose barufata. Muribuka mu myaka ishize bagiye kugerageza inkingo, babeshya ngo bagiye kuri gutera abangavu inkingo za kanseri y'umura na kanseri yo mu mabere, ariko bakazana inkingo zigeragezwa. Do ni ukuvuga ko ba Profesa Mwita Paul Kagame ukunda amafaranga kandi ufite Abanyarwanda ingwate, bakamwihera kashi, yarangiza we ati mugende mutere abantu abo bana b'abakobwa. Mwabibonye muri Kibungo, abakobwa bose batewe zirya nshinge babaye ibimuga, baremaye bose, nta n'umwe wo kubakurikirana. Ahandi mu bindi bihugu buriya bari abana babaye ibimuga, imiryango yagombye gukurikirana sosiyete zakoze irya miti, ariko Leta y'u Rwanda barangije gusinya mu cyimbo cyabo ko ingaruka n'ibiki byose bazabyirengera, kandi kashi agatsiko na Paul Kagame baba bazifashe bazimeze. N'izi nkingo rero za Marburg mubona mushaka kujya babeshya ngo indwara ngo iri mu gihugu, ariko ngo yica abantu muri Faisal gusa, aganga batandatu nta bandi muzi bapfuye. Izi ndwara ziratezwa cyambu cy'umuntu bita barafinda, avuze ati ikiza muntu. Izi ni ndwara ni ukuvuga ngo ni COVID, bafata sushe ya COVID bakayidevelopa bakayihindura ikaza mu yindi forme, noneho za sosiyete farmastike zikashakura imiti bakayigeragereza mu bantu batanzwe nka ba Paul Kagame, babaha amafaranga yose ashoboka. Kuko mu iperereza twakoze nagerageje na timu yanjye guhamagara muri OMS kwa Tedros uriya mu Ethiopia ukorana na Kagame, ntago bemeza ko ruri ziriya nkingo zitemewe, nta n'ahandi zakoreshejwe, ndetse no ku ruganda rukora uriya muti twahamagayeyo nibwo binjiye mu igerageza ry'umuti. Paul Kagame yabeshye Abanyarwanda, nahoze mbona aho uriya minisitiri w'ubuzima avuga ko ngo urukingo rwatangiye kugeragezwa muri 2018, arabeshya. Urukingo nibwo rutangiye kugeragerezwa, rugiye kugeragerezwa ku Banyarwanda bagurishijwe, kuko nk'uko nababwiye igeragezwa buri muntu umwe biba birenze ibihumbi 10. Noneho mu bijyanye n'inkingo zo ni amafaranga menshi cyane, ushobora gusanga Paul Kagame bamukubita amafaranga menshi kubera ko abaturage bo bahita babashyira muri guma mu rugo, bakabakingira ku ngufu, bakabaterwa kugira gute bikemerwa. Ariko nyegura bino kazi mwamagana izi nkingo, kuko izi nkingo zifite ibindi bigamirije, kuko Kagame we afatanyije n'abariya ba naziza societe pharmaceutique bo afite ikiraka cyo gutangaho Abanyarwanda babageragerezeho izi nkingo, ndetse banamenye niba za sushe za COVID cyangwa n'izindi ndwara, kuko bano muri za laboratwari icyo bakora indwara iyo imenyekanye bafata sushe yayo bakayidevelopa bakayihindura ikaza mu bundi bwoko, noneho za societe pharmaceutique nazo zikiyadapta ku iyo ndwara zikora izindi nkingo n'imiti itandukanye, noneho bakajya kubigerageza ku bantu batanzwe nka ba Paul Kagame, kuko ubundi babikoreraga ku mbeba. Ariko bagize Imana abona umuntu bita Paul Kagame aho baza kugerageza inkingo zabo kubusa. Ibi byose twagiye tubibona aho za societe pharmaceutique zinyuriye mu miryango imwe n'imwe ifasha, baza bagateza indwara ahantu. Mwabonye muri za Ethiopia abantu abadamu benshi bagize ikibazo kubera imiti y'iringaniza ry'urubyaro, byagize ikibazo gikomeye cyane muri Ethiopia, abadamu benshi benshi cyane bagize ibibazo byo kuva kubera iriya miti.
no muri Afrika hose muri ko kubya sida aho abantu batiriwaga imiti ya bahagwa imiti ya sida ari bazima murabyuka ukuntu byabagendekeye ariko cyane cyane rwa rubyiruko babangavu bo muri Kibungo batewe imiti igeragezwa rya kanseri y'umura ndetse n'iy'amabere baje kuvamo bose babaye paralizi babaye ibirema ibi byose nta n'umwe ubibaza kubera ko Paul Kagame we abifitemo inyungu nawe batadrose bose bo muri OMS bajya bazigira gute bakaza aho kugira ngo bajye gukora kwigeragezwa ku nkingo abanyaburaya benshi abazungu benshi ba western baza guprofita bimwe birwa bita ngo ni imfashanyo baduhaye akenshi ziza ari imiti cyangwa inkingo zitari zakoreshwa iwabo ariko baza kugerageza iwacu kugira ngo barebe uburyo umubiri w'umuntu ureactinga iyo noneho baziteye abantu niho bagenda bamenya uburyo bazagenda bamodifiya cyangwa bagabanya uburyo bakoze uwo muti banyarwanda iki ni ikintu ugomba gukurikirana hafi kuko tuzi neza ko abanyarwanda bagurishijwe kandi Paul Kagame abifitemo inyungu cyane kuko cyane cyane byo izi nkingo za experimento cyangwa zigeragezwa ziriya sosiyete pharmastike zitanga za biliyoni nyinshi cyane kugira ngo bamenye uko umuti uzakora mbere yuko baza gutera aba western cyangwa abazungu ibihugu by'abazungu n'ibiki byose akaba aribo tuvuga tuti abanyarwanda bagurishijwe na Paul Kagame na killing machine yiwe aho mu by'ukuri iyi ndwara itizanye ahubwo ari trick irimo kugira ngo bagerageze izi nkingo za sosiyete pharmastike ziba zasohoye bagomba kuzigerageza ku bantu ubundi batangirira ku mbeba wababeshya abanyarwanda ko batangiye kuzigerageza 2018 zakoreshejwe ni ukubeshya kuko ari mu MS twabajijeyo ari muri ya kampani ikora ziriya nkingo bose bavuga ko aribwo bagiye kugerageza siriya nkingo bose babihunze bahunze ibyo Kigali vesi ya Kigali yavuze ko ari inkingo zakoreshejwe ahantu hose ariko baribo baremeza ko aribwo zigiye kugeragezwa aribyo tuvuga ngo ni ntabwo ari byiza ubuzima bw'abanyarwanda byanze bikunze kandi mukurikirane kandi twakagombye kubirwanya kongera turebe mu kindi kibazo gikomeye cyane banyarwanda banyarwandakazi hari ikintu nahoze ndimo ndeba nahoze ndimo ndeba nibaza nti ese bimeze gute banyarwanda banyarwandakazi hari ubucuruzi mumaze iminsi numva i Kigali bavuga ko hari sitasiyo za esanse zigiye gufungwa ese nizabande ese nizaba ejide gatera no hari sosiyete nshyasha igiye gucuruza ibikomoka kuri peteroli yitwa Labis cyangwa Lubis akaba ari sosiyete mu by'ukuri ya Janet Kagame Nyiramongi akaba ihagarariwe n'umugore wa wirirwa gasana iyo sosiyete Labis cyangwa Lubis akaba ari sosiyete mu by'ukuri ije gusimbura andi masosiyete yose ayo mpamvu bagiye guhagarika agera kuri bagiye guhagarika zigera kuri 20 na zingahe kugira ngo iyi sosiyete iyigire aho itangirira iyi sosiyete nshyashya rero ya kreye bitinze bigaragara ko nayo izahita ibona isoko ryose ry'ibikomoka ku mavuta ko ari sosiyete ya Nyiramongi umugore wa Jeannette Kagame umugore wa Kagame iyi sosiyete ya Labis cyangwa Lubis akaba ari sosiyete y'umugore wa Kagame ariko ikaba izaza ihagarariwe n'umugore wa Willy Rwagasana Willy Rwagasana mukaba mubizi ko ariwe uhagarariye ariwe mukuru w'abaje pe nawe ni mutoka Bujumbura abana b'ibijumbaro mu by'uko ubona ko businesses zose no kugenda bazigarurira bakutoka Uganda barimo bagenda banungunika buke buke tuba tubireba ariko ikijyanye na business zose twese mu turabireba ko bakutoka Bujumbura nibo barimo kugenda bigarura za businesses aho mwumvishije ejo bundi bavuga ko hari amastation agiye guhagarikwa ngo kubera ko atujuje ubuziranenge ahubwo muzajye kureba ba nyirayo ni bande buriya ni abantu batava za Burundi cyangwa hehe izo zigiye kuzagorikwa ni izigiye guha umwanya iyi sosiyete nshyashya icuruza ibikomoka kuri peteroli ya Muka Kagame ariyo bita Lubis cyangwa Labis ikaba ihagarariwe n'umugore wa Willy Rwagasana kandi muzi ko Willy Rwagasana akunze kuba acunga iby'imitungo
Paul Mukakagame muzi ko wirwa gasana Banki Lambert mujya mwumva ari we wakurikiranaga ibyo gucuruzwa kw'amafaranga ya Lambert buriya ni wirwa gasana ubikurikira mu Rwanda hose burya abandi babyinjiramo nibo bafungwa kubera ko baba binjiye muri business ya Mukakagame ukabona ko mu by'ukuri mumaze iminsi mwumva ko hari za petrol station zigiye guhagarikwa izo nta zindi zigiye guhagarikwa n'izigomba gusimbuzwa n'izigiye kuberekera cyangwa guha umwanya sosiyete nshyashya ya Mukakagame ariyo yitwa Labis cyangwa Lobis izaba ihagarariwe n'umugore wa Willy Rwagasana. Ibi byose tugenda tubereka ko mu gatsiko ka FPR bagenda bahombesha abandi bantu noneho bo bafungura izabo. Ibi byose mwarabibonye bakaje guhakwa kwa bamaze kuzuza ibigega byose uko byagenze barabitwaye bariguje bakabyigurishaho mwabibonye muri sosiyete d'assurance kwa uriya kwa Moranyi babyivanyeho bakagamo gahita bashinga iriya sosiyete yindi nshyashya bazanye isimbura Solasi. Ibi nibyo tuyatuma mu by'ukuri ko mu gatsiko cyane cyane abantu bava i Burundi Mukakagame arimo kugenda abegura business z'abandi bose bakreating ibintu bishyashya bivanamo business z'abandi banyarwanda mukanure kandi mumenye ko mu gatsiko bo ibyo barimo nubwo mugumya muzunguza ubufurage ariko bo bizarangira iyo mitungo yanyu izo business zanyu bazitwaye. Kagame atwaye ibya Rwigara, atwara ibya Rwabukamba, atwara ibyaba Rujugiro, atwara ibyaba Kajugwakwa, atwara ibyaba Mporanyi bariya bose n'abandi n'abandi cyane mu mutavuga ariko ibi byose birimo birerekana ko agatsiko kari mu mperuka aho karimo kagenda kikubira ibintu byose cyane cyane ko bigenda byikubirwa n'abakutoka Bujumbura. Abantu bari mu gatsiko ka Mukakagame karimo kagenda kigarura imbaraga nyinshi cyane ari n'abariya banyakarundi ba Vincent Nyakarundi ndetse na Rukika Rusisi bari mu gatsiko ka Mukakagame aho ubona ko uko bagenda biyegereza imbaraga bizi neza ko bagomba no kwiyegereza imbaraga ekonomike kubera ko iyo ufite amafaranga nibwo wiyegereza n'izindi mbaraga zindi politike ikaba ari ibintu tugenda tureba mu by'ukuri ko ari challenge mu kugenda mu banyarwanda. Abazibaza rero mwibazaga ngo ni ukubera iki hari amasitasiyo menshi cyane agiye gufungwa n'iki ni ukugira ngo abererekere sosiyete nshyashya ya Mukakagame igiye kuyoborwa n'umugore wa Willy Rwagasana. Ikindi rero turono dusimbuke turebe muri Congo intambara ngaho zirakomeje za Masisi zirakomeje za bameze gute za Rutshuru bameze gute RDF M23 barimo barakubitwa cyane ku gipimo cyo hejuru ejo bundi hejuru za saa cyenda hariya intambara zahabaye mu by'ukuri RDF bakubitiwe cyane ku buryo habayeho n'igihe cyo guhamagara Red Crossing ngo ijye guhambisha imirambo y'aba RDF M23 ni intambara nundi natubona ko zihindura isura zikomeye cyane kuri se za shashari twa twarabonye ko abarune wazarendo bakomeje kugenda bakubita RDF 23 mu by'ukuri hari imbaraga zikomeye cyane nuko nabwiye ngo niyo mpamvu nako nabwiye tumwe tubakurikirana ibikomeye cyane intambara zimaze ibyumweru bitatu mu by'ukuri noneho RDF 23 ikubitwa naho igerageje gutera ikubitwa cyane cyane ariko kuri axe ya Masisi aho tubona abazarendo na barundi bagaze mu ntambara neza cyane bagenda bakosora bari abahungu ba RDF banyarwanda banyarwandakazi kandi iyi ntambara tujya tubabwira ngo iyi ntambara igiye kuza kandi izazana ubukana bukomeye cyane kuko aba bateri principale bayirimo basigenda basunika Paul Kagame na RDF aribo bariya ba Macron ndetse bazunziro za komite nasiyonari mu bikuru hari benshi cyane babirimo ariko umuntu bita Faci akaba yarangije kuvuga ati ngiyewe n'inshuti zanjye zarangije kuhaza bazarendo banjye bari rwose tayari ikigaragara cyo nuko bazendo banyuze kuvamo za special force ariho bagenda bafixinga bari abahungu ba Paul Kagame aho barimo kugenda basanga no mu myobo bamwe batangiye no kugenda bishwa n'inzara kuko nko mu minsi atashize mu baguye gituma bafashwe mateka hari ya hafi ya za Sake benshi bagiye basanga bafite n'ikibazo cy'inzara kubera ko bigaragara ko intambara imaze kubabana kandi yabahindukiranye zikaba ari ibintu byandukurikirana kandi dutegereje umunsi nyirizina noneho intambara nyirizina izaba kandi ibi byose banyarwanda n'abanyarwandakazi Paul Kagame agumya kwinginga ngo uvanemo ibihumbi bine byawe muri Congo ashobora kuzashiduka intambara imusanze mu gihugu kandi nta kibazo abikoraho. Banyarwanda ba jenerali ba koloneli ba depite ba senateri nyuma y'ibi byose nkunda kubivuga buri mujenerali wese agira intambara nyuma Rwanda yayitsinda akaba marishali yayitsinda agapfukamiro bari bahanganye ba jenerali ba koloneli ba majo ba depite ba senateri
nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza. Hari abavuga ngo uyu munsi ntibishoboka, ejo bizaba bishoboka. Muribuka umuntu bita Nkurunziza nyakwigendera, niwe yavuze ngo ibi u Rwanda rwigira kwa 2015 barimo babaza Nkurunziza bati ko u Rwanda turushaho turakoteza ibibazo, mwavuga ntihagire uvuga kometentesiba ntigire icyo uvuga. Nkurunziza yavuze ngo ibi ngo bishobora kuba bidakunda none ngo ariko ejo bizaba bikunda kuko ibimenyetso birahari kandi bisazwe. Nibyo mbwira n'abantu mu gatsiko bakomeza bivurugute mu byo porogaramu bazitumamo, ariko bamenya ko nyuma y'ibi byose Paul Kagame igihe azaba amaze kuruzinga ubutegetsi hazaba urubanza. Niyo mpamvu nze kuvuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza. Ibi ngibi byo nta doubt mbifiteho, ibi ngibi byo navuga ngo ni ikibazo cy'igihe, naho ubundi byo muzabibonesha amaso. Aho bose bagumya kwivuruguta nk'ubwicanyi n'ubugizi bwa nabi bwa FPR na Kagame, tubabwire ngo mwibuke ko nyuma y'ibi byose, nyuma ya Kagame hazaba urubanza. Unda kubisubiramo ngo u Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho, ako Kagame na FPR bazagenda. Hari abavuga ngo neterineri ngo Kagame ngo nta wundi, no, u Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho ariko Kagame na FPR bizagenda. Dukeneye kuzongera kubana n'abakongomani, dukeneye kuzongera kubana n'abarundi, dukeneye kuzongera kubana n'abagande ndetse n'abatanzaniya n'abandi bose. Leta Paul Kagame yazanye politiki y'ubushwanyi n'amahanga, akiyoza nta kindi iducira uretse kuduteranya n'ibihugu duturanye. Ibi byose ntakuntu bizagerwaho, rero ni igihe ingoma ya kiringi mashini ya Paul Kagame izaba ivuye mu nzira. Ari mpamvu nkunda kuvuga ngo buri mujenerali wese agenye intambara nyuma Rwanda yatsindika amashara yayitsinda agapfukamiwe abarwanaga. Ako Kagame ni ikigwari ntiyabikora, azemera twa abanyarwanda mu ntambara ihitane benshi isenye byinshi, nkuko yavuze ngo uko igihugu yagisanze niko azagisiga. Ariko ibyo atazi, ibyo uyu munsi arabizi, ibizaba ejo ntago abizi. Banyarwanda rero, nshuti za radiyo y'ubumwe nk'uko bisanzwe, mwari kumwe nanjye Francois Mutuyimungu mu bw'ubukozi bwa radiyo y'ubumwe. Dukomeze dukurikirane ku bintu bimeze kandi tukumya kubabwira ngo muzirinde kuzitabira ibyo muzaba kuzashyirwamo na FPR ya Kagame, kubera yuko bizaberekeza mu bihe bibi igihe azaba atakiri ku butegetsi, kuko nyuma ya Paul Kagame na FPR tufitanye urubanza. Ibi byose nigomba kubyibuka, kandi mujye mwibuka gukora like, share and comment, mujye mwibuka gukomentinga, kandi mukibagiwe gukora subscribe, kandi ikindi buriya ibitekerezo byanyu comment zanyu tuba tuzikeneye cyane. Nk'ibisanzwe rero ni Francois Mutuyimungu, ubuyobozi bwa Radio Umwe. Twongeye kubabwira ngo kandi mujye mwibuka ko mutugana mu mashyaka turimo, muri Mercedes, mwara bibi na Mercedes, mukamubizi neza ko ari RRM ndetse na PDR Ihumure ya Paul Rusesabagina, aho dukomeje gushakira umuti n'ibisubizo by'ibibazo by'abanyarwanda tukomeze kwinjizwamo n'iri ya leta ya Paul Kagame, aho mu by'ukuri ubona ko bo bahisemo politiki y'ubushwanyi n'amahanga, ariko twebwe dufite politiki yo kuzavuga ngo tuzagira iyo twita politiki ya bon voisinage, ibihugu duturanye tukabana neza, tugakorana ubucuruzi neza, tutagombye kujya kwica rubanda kugira ngo twibe ibyabo. Ibi byose rero tuvuga ngo dushobora guprofita ubutunzi bwa Congo cyangwa ibindi bihugu tutagiye guteza intambara, ariko umuntu ta program we yahisemo gukora aba imperialiste ku kiguzi icyo ari cyo cyose mu karere, ariko ibi byose aba hazaba ingaruka z'ibi byose. Ari mpamvu nzi kuvuga ngo nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza. A bon entendeur, s'arrête. Dukeneye amahoro mu bantu, dukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose dukeneye amahoro, dukeneye amahoro.